Birashoboka ko wigeze kwibaza abakobwa bakina muri sinema nyarwanda beza cyane kurusha abandi. Muri iyi video nkuzaniye top 5 y'abakobwa bakina muri sinema nyarwanda beza cyane kurusha abandi. Birashoboka ko utaza gutungurwa kuko nawe ujya ubabona niba ukunda kureba sinema nyarwanda. Turaza guhera ku mwanya wa gatanu tumanuka tujya ku mwanya wa mbere. Mbere yuko dutangira mbashaka guha ikaze kuri Ben Gold. Niba ari ubwa mbere wageze kuri subscribe ufungure n'inzogera. Tudatinze turahera ku mwanya wa gatanu. Ku mwanya wa gatanu turasanga umukobwa mwiza cyane witwa Irakoze Ariane Vanessa. Uyu akaba yaragiye amenyekana muri filimi nyinshi zitandukanye, akaba ari umukobwa mwiza cyane kandi ukunzwe na bose. Nk'uko bigaragara ku mbuga nkoranyambaga akoresha, akaba ari umukobwa uteye neza, useka neza kandi ugenda neza. Benshi baramukunze bitewe n'uburyo akina filimi kandi akaba ari na mwiza cyane. Bikaba byatumye agaragara kuri uwo mwanya wa gatanu. Tudatinze ku mwanya wa kane turasanga umukobwa witwa Madederi. Uyu nawe yabaye icyamamare mu gukina filimi nyarwanda, gushimisha abantu bitewe n'uburyo azikina, bikagaragaza ubuhanga budasanzwe, bikaba bituma uyu Madederi agaragara nk'umukobwa mwiza kandi ukunzwe n'abatari bakeya mu Rwanda ndetse no hanze yarwo, bitewe n'uko yigaruriye imitima ya benshi. Tudatinze ku mwanya wa gatatu turasanga umugore witwa Mutoni Assia. Uyu akaba nawe akunzwe cyane bitewe n'ubwiza bwe, haba uburyo aseka, uburyo avuga ndetse n'uburyo akinamo filimi. Bituma benshi bamubona nk'uko yaba ari mwiza cyane kurusha abandi. Bikaba byatumye uyu Mutoni Assia agaragara kuri uwo mwanya wa gatatu. Tudatinze tugiye kujya ku mwanya wa kabiri. Ku mwanya wa kabiri turasanga umukobwa witwa Aisha. Uyu wamenyekanye muri filimi nyinshi zitandukanye, zaba izo gusetsa ndetse n'izo gushimisha abantu bisanzwe cyangwa se z'urukundo. Uyu Aisha yamenyekanye cyane akinana na Nyagiso ndetse n'abandi benshi batandukanye b'abakomediye cyangwa se b'abakinnyi ba filimi z'inyarwanda. Uyu Aisha kandi akaba yaje kugaragara kuri umwanya wa kabiri bitewe n'uburyo agaragara, haba uburyo aseka, uburyo avuga ndetse n'uburyo akinamo filimi ziwe, bituma yigarura imitima ya benshi, bigatuma agaragara nk'umukobwa mwiza cyane, bagakwiye kugaragara kuri uwo mwanya wa kabiri. Tudatinze tugiye ku mwanya wa mbere. Mbere yuko kujya ku mwanya wa mbere, kugira ngo nkubutse niba utarakora subscribe, like, share na comment kuri umuyoboro wacu wa YouTube wabikora kugira ngo utazajya ucikwa na video cyangwa se update tukugezaho. Nkwibutse wibuke gufungura inzogera, utange n'igitekerezo cyawe muri comment, tubwire umukobwa wabonaga yaza ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa mbere turasanga umukobwa witwa Nyambo Jessica. Uyu urazi ko ushobora kuba udatunguwe bitewe n'uburyo umubona, haba uburyo agaragara, uburyo avuga, uburyo aseka ndetse n'uburyo akina filimi ziwe, bituma yigarura imitima ya benshi mu Rwanda. Bikaba byatumye uyu Nyambo Jessica wamenyekanye ku izina rya Nyambo agaragara kuri uwo mwanya wa mbere. Uyu kandi yagiye avuga mu rukundo n'abasore benshi batandukanye, by'umwihariko twavuga nka Titi Brown, umubyinnyi w'icyamamare ukomeye cyane mu Rwanda. Bikaba byatumye uyu Nyambo Jessica agaragara kuri uwo mwanya wa mbere w'abakobwa beza cyane kandi bakunzwe bakina sinema nyarwanda. Twanyuma muri ino video kuva itangiye kugeza irangiye, ndagushimiye cyane. Nizeye ko wakoze subscribe, ugafungura n'inzogera, ugatanga n'igitekerezo cyawe muri comment cya video twazagukorera ubutaha. Ukomeze kugira ibihe byiza.